Tubahaye ikaze mu makuru yo hanze y'ikibuga. Igikomangoma cy'i Dortmund yakomeye ku isezerano imyaka irenga 10, yihanganira byose bigoye. Inkuru ya Marco Reus. Mu 2012 Bayern de Munich yagerageje kureshya Abadage bose beza muri ruhago, cyane abari bato, mu kugerageza kubakira Jupp Heynckes urugo rw'umutamenwa. Abeza bose baragiye usibye izina rimwe, inyenyeri Dortmund mu buto bwayo, Marco Reus yarabyanze. Muri 2014 umwana muto w'umuherwe Nasser Al Khelaifi yakundaga guhitamo Marco Reus muri FIFA video games, imikino y'abana. Uyu mwana yakundaga uyu Mudage byahebuje, ndetse asaba se asa n'umuhatiriza kumugura agakinira Paris Saint Germain. Ikipe y'Abanyakatar yagerageje amahirwe yose ngo ibone Marco Reus, Umudage arayibenga. Sinirirwe mvuga ko ibyo yahembwaga byagombaga kwikuba gatatu igihe agombaga kwemera kuva i Dortmund akajya i Paris. Muri iyi mpeshyi Paris Saint Germain yongeye gushukisha Marco Reus umushahara wa miliyoni 20 z'amayero ku mwaka. Reus yaziteye ishoti, aguma i Dortmund aho yahoze yita mu rugo kugeza uyu munsi. Muri 2015 Dortmund yemeje miliyoni 25 z'amayero ikiguzi kuri Marco Reus. Real Madrid iti mu ruyaha gusa nk'umusore unikunira Barcelone. Reus yanze gutatira igihango, nibwo abenze Real Madrid, umukeba wa Barcelone. Si abakinnyi benshi babitinyutse mu mateka ya ruhago. Reka Barcelone imenye ko burya Reus ayikunda byahebuje kuva mu bwana, ati: "Kaze mu rugo, mwana wacu." Marco Reus yatunguye isi yongera amasezerano muri Dortmund yari ku mwanya wa 16 muri Bundesliga, ibyago byo kumanuka epfiyo mu cyiciro cya kabiri. Muri 2018 Manchester City ya Pep Guardiola byari bigoye kuyihakanira umunsi yakwigombye umushahara wa miliyoni 23 ku mwaka. Reus yagombaga kugirwa umwe mu bakinnyi b'ingenzi ba Manchester City. Reus yarabyanze, aguma i Dortmund. Ukwizirika ku gihango byitura icyubahiro cy'iteka ryose. Reka tuvuge ruhago nk'inkuru mpimbano zibwirwa abana b'ibisekeramwanzi, hanyuma tubare inkuru ya Marco Reus, duhere ku maraso n'ibikomere igihe cyose yariwe n'amenyo y'inkweto z'umwanzi mu kibuga, uburibwe nk'ubw'amasasu ahamya urutugu n'igituza, agahusha umutima. Marco Reus yararokotse, yarokotse imvune nyinshi. Hanyuma rero icyuya yatanze n'imikaya yagudutse mu myaka 12 ishize arasanira urukuta rw'umuhondo, the famous Yellow Wall. Ahariwe n'ingabo ze bakabaye baratwaye imidende myinshi kurushaho, gusa niho ruhago ibera igitangaza. Si iteka ryose ubona ibyo wakoreye. Iyo bigenda uko, uyu ntiwakabaye ari wo mukino uhiga iyindi gukundwa. Yararutse ari muto, ararurwa na Mönchengladbach, Borussia Mönchengladbach, ubwo Jurgen Klopp yarimo acura ahazaza ha Borussia Dortmund. Reus asa n'ubonye igisa no mu rugo hashya, umwana nyine usuhutse asa n'uhunga amapfa. Ntibyamurembeye, ageze ngo agarutse mu rugo asanga ibikombe bikuru byandikiwe Dortmund mu myaka 15 yose yabishamuye kare. Yarakerewe Reus kandi yararangaye. Uwarakoze gufata ingamba zo kutazangara ukundi, gusa uwarakerewe Marco Reus. Twarize, twize umupira, twize ko kumenya ubwiza bwa bene nka Marco Reus, Meister Charles, bisaba kureba no hakurya y'ibikombe. Haba ubundi bwiza bw'abakinnyi, haba ubundi bwiza bw'umupira, haba ibindi bihe byibukwa imyaka, amacenga aryoshye, ibitego byiza, amafiyeri, amaboronyo, urusaku rw'abafana n'ibindi byoza amaso y'isi kandi nabyo bikibukwa imyaka na nyagateke. Twamubonye akina iteka amwenyura, umucyo w'ibitwenge ukamwenyuza nawe. Gusa inyuma y'icyo gitwenge hari intimba ishengura umutima n'igufwa, kuko muri 2013 wari umwaka Marco Reus yashoboraga gutsinda umukino wa nyuma wa UEFA Champions League, agatwara igikombe kirusha ibindi amatwi n'uburanga, maze kikazaba urwibutso rw'imyaka yamaze Marco Reus yamaze asimbuka imitego ituritse amagufwa. Ntibyabaye. Icyanyira umuntu gitera agahinda, karamushenguye kubwo kudahamya intobo, bihumira ku mirari. Inshuti ye magara yemeye kuyoboka umwanzi n'umukeba nyuma yo gutsindwa. Robert Lewandowski, umugambanyi se? Oya, umukunzi w'iterambere ahari ryihuse. Ibikombe hari ibyo yatwaye Reus, gusa ntiyigeze abona amahirwe yokosora iby'ahahise kugeza uyu munsi nyuma y'imyaka 11. Ruhago si inkuru z'ikikango gusa. Imana z'umupira zigira zitya zikishimisha, zikandika inkuru nk'iyi nyine ya Marco Reus. Afite amahirwe ya nyuma yo gukora ibyo atabashije muri 2013, amahirwe ya kabiri kandi ya nyuma gutwara icy'amatwi manini rimwe na rizima, maze inkuru ye ikuzura, bikabera imbere y'urukuta rw'umuhondo. Ariko noneho i Wembley nanone ha 2013, maze amakosa agakosorwa. Tumufatiye iry'iburyo, abikwiye kurusha abandi bose watekereza. Inkuru zose zigira intwari zazo. Nitwa Lorenzo Christian Musangamfura, nakubwiraga inkuru ya Marco Umudage.